uri umuntu yibuka byinshi kuko uriya nge mu gihe namuzanaga numvaga ko nje kumufasha ariko uyu munsi mudaheranwa Celestin ntakiri amusaba yigire hino mushyikirize igikombe turagira ngo tubabwire ko kubona uko tubashima biragoye yakabaye wenda abantu batekereza murebye mu bakozi bari hano n'abantu bari hano abantu bakabitekereje mu rwego rw'idini ariko nge siko nkora reka nongere mbasuze bakunzi ba Yago TV show nizere ko meze neza mushe sandukanye muherereyemo gahunda igezweho ni gahunda yo gutanga ibihembo ku bakozi ba paka mu bitwaye neza ariko muzehe Haj Asman niwe ugiye kuyobora no muhango agiye kutugezaho byinshi bitandukanye bigomba kuba kuri uyu munsi dore ko hatumiye abanyamakuru batandukanye ntago turamenya ngo bimeze bite byifashe bite ariko byose uraje ubikurikirane reka ngureke ku mashusho meza ya umutuzo Genet ubanze ubikurikirane ngiye ndagaruka mukanya mu nshingano za pakamu harimo kubungabunga ibidukikije niyo tugiye gushaka ibinyabiziga dukoresha ibinyabiziga bibungabunga bidufasha kubungabunga ibidukikije bidasohora imyotsi n'ibindi nk'ibyo niyo mpamvu uyu munsi nka pakamu dufite imihango ibiri ubwa mbere ntabwo nzi aho Yago yagiye kandi ndashaka gukorana nawe iki gikorwa Yago sinza hagiye ndashaka ko aricyo tubanza impamvu nifuje ko aricyo duheraho hari abakozi ba pakamu batari bagera ha kandi ntago nshaka ko uyu muhango ukorwa hari umukozi n'umwe wa pakamu udahari iberi mufatikanye murebe niba ba vedaste baba batayobye hano ubwo rero Yago nawe aradutiye gato ariko mu gihe atari yaza ntibyatuma mba ntababwira pakamu nk'uko mubizi dufite imirimo dukora ifasha igihugu ariko nanone tujya dukora n'ibikorwa by'ubugiraneza ndetse twe ibikorwa by'ubugiraneza dukora tubikora mu rwego dukura umuntu ahantu tukagira aho tumugeza niyo mpamvu mwabonye nkomeza kumva nshaka ko mbere y'uko dutangira kugira icyo dukora tuza kuza kubitangira mudaheranwa ari hano umugabo bita mudaheranwa Celestin nifuje ko tuza kuza kugira gutanga ibihembo ari hano kubera ko ari mu bantu twakiriye tubakuye tubakuye mu buryo bw'itangazamakuru kuba dushaka kubona umuntu afite ikibazo tukamuzana muri pakamu dukora ibintu bijyanye n'imyuga nk'uko mwabibona nge na bagira icyongereza cyinshi kandi ariko nta kundi dukora ibyerekeranye no gutanga serivisi z'amazi no kuyabungabunga tukagira ibintu bijyanye n'isuku n'isukura ariko tukanabungabunga ibidukikije ibi tukaba tubikora yaba ari mu Rwanda yaba ari no hanze y'u Rwanda hirya y'ibi rero dukora n'ibikorwa by'ubugiraneza ni muri urwo rwego uyu munsi dufite umuntu twatumiye nka pakamu ariko nge mufiteho impamvu zigeze kuri eshatu
ni nayo mpamvu nifuzaga ko nza kuza kubivuga Yago ahari ariko ibyuma bye kuva bihari bisobanuye ko nawe ahari hari umusore mwese mwabonye muri social media wasunikaga ingorofani mu mujyi uyu musore ndi umwe mu bari bamugonze buryo we ntagabizi namwe ntimubizi ariko nge ndabiyese kandi ni kuri irya ncuro kuko twamanukaga ku muhimo sigana ngendeye nabi ariko nyuma nza kuza kubona makuru ye mu binyamakuru mbona ari ngombwa ko tumutumira hano kugira ngo tumugirire ineza zigeze kureshatu neza ya mbere ndagira ngo uhaguruke aguruka samwe nubwo tutaramukanisha ariko igira hino nandamutse ntacyo bintwaye wakunzanire rwose umugabo rero uraho neza nari nkwisha utwaye yangorofani ariko na data yitwaga Samuel abantu batari babisubwe ubwo yitiranwa na data icya kabiri urumva neza ko ngiyewe nari ngiye kumugonga iyo mwica uyu munsi ntago tuba turi kumwe icya gatatu anavuka muri kamwe mu turere dukoreramo mu karere ka Rusizi byatumye rero mutekerezaho uyu munsi namutumiye kugira ngo naza kuza kubitwemera ntago mbizi you welcome sir naza kuza kubitwemerera okay mu mpano turi bumuhe ya mbere nuko aritwa umukozi wa pakamu araba umukozi umwe mu bakozi ba pakamu uyu mugabo ni mumutekereza ukundi nawe ni umukozi wa pakamu yitwa akaba ari umwe mu bakozi bacu where is your card nako ikarita yawe irihe yumva ni kinyarwanda ikarita yawe yakazi irihe hano hanze n'umukozi wa pakamu ari byadufasha mu bijyanye n'ubugenzuzi na cyane cyane mu bijyanye na ya software yacu ari byadufashamo mu bijyanye na monitoring buri ari mwe na rimwe ababa muri mu gukora ibidatunganye adufasha kuba twabivumbura numwe rero mu bantu dukorana hano muri pakamu narindi mu kuvuga ku by'uyu musore Yago wari wasohotse mita nikomereza kuko ubundi ntago menyereye guhagarara twe muri pakamu ntago tujya duhagarara Yani mukuvuga ko uyu mugabo namutumiye hano kugira ngo tumukorere ibintu bitatu ariko nabyo byiterwa n'impamvu zitandukanye icya mbere ndi umwe mu bantu bari bamugonze mu gihe we yari atwaye ingorofani ye nanjye ntwaye imodoka nari mugongeye hano ku muhima icyo ni kimwe hari ikindi ntababwiye namenye ko yitwa Samuel n'umubyeyi wanjye witabye Imana yitwaga Samuel ubwo yitiranwa na data aho bidahagije avuka mu karere ka Rusizi akarere ka Rusizi ni kamwe mu turere natwo dukoreramo turashaka rero nanone kumuha ibintu bitatu sinzi uburyo turi bubigenze kugira ngo bibe byubahitse by'ikirenga icya mbere turamugira umukozi wa pakamu icya kabiri ndagira ngo mumenyeshe ko atazongera gutwara ingorofani ukundi uyu munsi afite moto imeze nk'imodoka ya indi twara imizigo kuko nubundi atwara imizigo twamuhaye moto imeze nk'imodoka sinzi uko turabigenza ariko byanga bikundi iyo moto tugomba kuyireba hano hanze twese nk'abakozi ba pakamu ntabwo uzongera gutwara ingorofani ukundi uyu munsi ufite moto imeze nk'imodoka
hanyuma icya gatatu kubera ko iyo moto itwara imizigo kandi pakamu mu byo dutwara baba technicien nawe ze mbaza muri he aha kwa kundi bikoresho rimwe na rimwe mumbwira ngo byatinze kubageraho sinzi biki nibiki na moto ye turahindukira tuyiha kazi igibagezaho ibikoresho aho muri nkabyumvise ibintu bitatu uyu munsi rero mu kandi kanya kari bukurikireho turaza kuza gutanga ibihembo ku bakozi ba pakamu bakoze neza kurusha abandi mwese mwakoze neza ariko byanga bikunda agomba kuboneka wakoze neza kurusha abandi murabona ibindi byuma biraha ngaha babiri muri mwebwe barabitahaho barabitahaho kandi nabo turabaha amahirwe yuko bizongera bikagaruka bigakora muri pakamu no kuvuga uzabura umukozi wa pakamu unafite na motikodeshwa na pakamu gusa hano tubiye bihu murongo mwiza twebwe moto turayiguhaye n'udashaka kwikorera muri pakamu bye ntibyumvikana ariko uyu munsi twateganije gutanga ibyo bihembo muri ubwo buryo icyanyuma aba bantu naberetse hano harimo nabadahari bakora itangaza makuru twe nka pakamu turabakunda kurundi rwego dufite impamvu zituma tubakunda niyo mugaragaje aba bantu tukabafasha bakaba abandi bantu twe duhamya ko hari icyo muba mumariye igihugu kubera iyo mpamvu rero namwe twabageneye ibihembo ndagira ngo mu gihe tugitegereje abakozi bacu bataragera hano ariko abantu muwahamagara mwashatse n'ubundi buryo mubazana kuki afata moto se ndamushaka n'abana be mfite imodoka arimo yaje mu modoka naze mu modoka jodi ntago mushaka kuri moto kuki mwe mutayigenda hose mumubwire ngo aragushaka n'abana bawe niba bishoboka mwatsi imodoka yanjye mujye kumuzana mu modoka yanjye nibi yarimo mubona itagera hano okay aba banyamakuru nabo natumiye hano ubusanzwe twe mu buzima bwacu ntago dukeneye ko mutwamamariza mumbabarire rwose kubera ko service dutanga turayitanga ikadufasha ikagira iti ariko ntago twabatumiye mu rwego rwo kugira ngo mudukorere ukwamamaza ahubwo dushimishwa nibyo mukora no kuvuga ngo uyu munsi niwa muzanye Samuel turifuza ko nyuma y'umwaka tuzabona Samuel ufite imodoka kandi ngenda cyeka ko bishoboka uyu munsi Samuel agiye gutangira niki moto ariko nayingana nk'imodoka njye uko nayibonye mukanye twese turajya kuyireba wowe wamuzanye nge mpamya ko hari uruhare wagize uyu munsi iyo ufashe imbaraga zawe ukava hano ukajya mu cyaro ukazana umuntu runaka akaza abantu bakamumenya bakamufasha nge ntago mpamya ko bihagije kuri wowe nubwo tutabona icyo tuguha ariko uyu munsi ndagira ngo babasore mwagihe ariko murahari mumpe biriya bikombe byanjye mbishyikiriza abanyamakuru kugira ngo munabone ko tudakora ibikorwa impamvu hari impamvu zigeze kuresha tu zituma ibi bintu tubikora duha agaciro ibyo mukora kandi turabifuriza kuzagera kure gushoboka kubera iyo mpamvu rero nabageneye ibikombe mubinzanire kuko ndabona kumfasha bisa nk'ibyabagoye ndagira ngo mwigire hino nushaka kuba wicaritsamwe we wicari ya ku barampa kontake zawe yes ndabona igikombe cya mbere mfite cyanditseho nyarwaya inosa ndamusaba yigire hino mushyikirize igikombe namushyikirize n'aka kambi
turagira ngo tubabwire ko kubona uko tubashima biragoye ariko amagambo yanditse aha asobanuye byinshi kandi azabafasha murakoze cyane nta kibazo rwose buri wese hano ni urubuga rufunguye ufite icyo ashaka kuvuga ntacyo bidutwaye abanyarwanda nibo baca umugani ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bakita igishishwe bakita icyana ni nayo mpamvu nifuzaga kugira icyo mvuga ntabwo ibi bintu tubikora kubera ko dukeneye ko abantu wenda baduha ibikombe tubikora kubera ko twifuza guhindura ubuzima bw'abantu ariko nanone iyo umuntu abonye ko dukwiriye ishimwe ni ibintu bikomeye cyane uyu mupapa ubu ngubu mwita papa wanjye w'i Kigali kubera ko mfite papa wa wo munda wambyaye wabanye na mama baranyibaruka ni njye bucura mu rugo mu muryango w'abana 10 uyu mupapa rero duhura bwa mbere twaraganiriye ariko numva ni numva n'umuntu hari igihe ushakisha umuntu mu bantu ukamubura aba mwese ko muri hano ndabona mu mukuzemo reka nkoreshe iyo mvugo hari igihe ushakisha umuntu mu bantu ukamubura rero nganira nawe nahise mbibona ko ari umuntu ndavuga nti mvuye ku giti mbonye umuntu ari amagambo yambwiye akomeye cyane ndetse mubwira n'igitekerezo nari mfite cy'ibyo ndimo gutegura ntabwo ibi ngiba mpaye cyangwa kuba mpaye kino gikombe ndetse na muri envelope ntabwo ndamenye ikirimo ariko ubwaraza kukivuga ibi ngibi ampaye ntaho bihuriye n'ibyo yampaye tugihura tugihura yampaye ibirenze ibi ngibi kubera ko tugihura yampaye ijambo tugihura yampaye inkomezi y'ibyo nkora kandi ambwira ko abikurikirana nyuma yo kumenya seveye nahise numva ko ampaye ikintu gikomeye kubera ko nashatse amakuru ye atabizi nifuza kumenya byigiyeyo cyane hanyuma amaze kumumenya naje gusanga yarampaye ikintu gikomeye umunsi nahuraga nawe twahuriye kuri hotel twa Classic Hotel hariya Sonatibe turaganira ariko yampaye ijambo rikomeye cyane na n'uyu munsi nyigenderaho muri icyo gihe kandi ntabwo yarekeye aho yahise ambaza ati nabonye hari umuntu wemereye kuzagufasha gukora ubukwe ariwe inyogoye uyu mupapa najya mbabwire ko yampaye contribution y'inkwano y'ibihumbi 500 umunshimire ntabwo nari mbuza abandi bantu b'inshuti zanjye ndetse no muri showbiz tuziranye bari gukora ibyo bintu ariko yabikoze ari ubwa mbere duhuye abikora ari uko yajyaga mbona kuri YouTube gusa abikora kubera umutima ukunze abikora kubera ko yumvaga ari ngombwa nk'uko asanzwe abigenza ntabwo ari njye afasha njyenyine namwe nabonye ari ijambo avuze rikomeye nubwo wenda ritandebaga ariko naryumvise ndaribika yavuze ngo muri pakamu nta bosu haba kandi muri pakamu nta muntu nyine uri mukuru tumufata nk'ari mukuru wacu umuto muri twe tumufata nka murumuna wacu iryo jambo naribitse kubera ko buri munsi njyewe ndiga aho ngeze ndiga ubwo iryo jambo narijyanye mpamya ko namwe uko muri aha ngaha mwicaye aha ngaha hari ibyo mufite byinshi mwamuvugaho njyewe mvuze bikeya ariko ni umuntu w'umugabo kandi ni umuntu kubera ko njya ntanga urugero rworoshye cyane ushobora gusanga umumama ku muhanda afite umwana arimo gusaba asaba ijana ryonyine ijana rimwe ijana ryonyine igiceri cy'ijana ahantu yicaye wenda katuvuge ko yicaye hano munsi ya RDB cyangwa se hafi hari muri Feruje ugasanga hari imodoka 500 zamuciye kuva mu gitondo wowe ukamugeraho nka saa 10 ugaparika imodoka ukamuha ijana cyangwa ukamuha 500 wari ubizi ko ari wowe ububaye umuntu muri ba bantu 600 bamuciyeho cyangwa 3000 byamuciyeho hari igihe ushakisha rero umuntu mu bantu ukamubura hari umugabo w'umufilozofu umwe wigeze gufata itoroshi iyi ngiyi bamurikisha agenda atunga mu bantu benshi ari ku manywa ntabwo hari ninjoro hari ku manywa agenda atunga ahantu abaza ati bamubaza baturashaka iki ati ndashaka umuntu abantu bakamuseka baturimo urashaka umuntu ati cyane kandi natwe turi abantu arangije ageze ahantu aravuga ati dore umuntu nguyu ababonye umuntu umwe mu bantu benshi bivuze ko rero uyu mupapa nawe namusanze nasanze ari umuntu ariko mu bandi ako kantu rero numvaga nkwiye kukavuga
ndamushimira cyane bivuye ku mutima kuba byonyine ino award ingezeho ntabwo mpagaciro ino award ngiyewe nibyo nge nkunda kubwira abantu mpagaciro kuba warantekerejeho nibyo mpagaciro kuba papa yarantekereje akavuga ati uyu mwana ukiri muto yangana n'abana be hari umuhungu we hano ariko ntekereza ko umuhungu ashobora kuba nanduta cyangwa se wenda muruta gusa kuba yarantekereje atarambyaye akantekereza kubera ko yabonye ibikorwa byanjye nibyo agaciro cyane nibyo mpa agaciro ni nabyo nubaha cyane ntekereza ko ntazigera mutenguha nanjye ndamusezeranya ko icyizere yambonyemo hari igihe njya mvuga ko icyizere nyifata nk'ubumanzi cyangwa ubusugi abantu bakanseka buriya njye nsigasira icyizere mu bantu kubera ko iyo ntakaje icyizere cyangwa ntakaje icyizere mu bantu kukigarura byangora nayo mpamvu mubwiye ngo nta kindi mwijeje kuzamubera umwana kandi icyizere yangiriye ntago kizandura nzakirinda uko nshoboye Imana imuhe umugisha arakoze cyane ndabona hari n'akantu ko kubikamo igikombe cye rero nkuko ntago ndamuvuga ibintu byinshi birahagije ibyo yavuze kandi niko nabisanze koko yindi award sanze hano iriho madam Tidjara Kabendera nawe mfite icyo muvugaho wenda reka tubanze tumushyikirize igikombe cye kuko aragikwiye hanyuma Envelope ke nako aragakwiye wale kumusalama tunabakata yakabaye wenda abantu batekereza murebye mu bakozi bari hano n'abantu bari hano abantu bakabitekereje mu rwego rw'idini ariko nge siko nkora ahubwo ndeba umuntu nk'umuntu antuka ndeba umuntu nk'umuntu ngewe Tidjara ndamuruta cyane ni ukuvuga muzi atangira mu maradiyo n'iki n'iki ariko ikintu nakurikiranye icyatumye mutekereza kuri uyu munsi nizangendo wagendaga niba ngo byaritwaga ni kazi ava muri kazi ni kazi ajya mu bindi bintu nge rero mu buzima bwanjye nkunda umuntu utekereza gufasha abandi narabibonye biranshimisha ndabikunda ndabimukundira ku buryo ejo bundi naramutunguye nawe narebye ibiganiro bye kuko nge ntago njya gushaka umuntu ndee ibiganiro bye ndamuhamagara mpamagaye nitabwa n'umwana ushobora kuba ari umuhungu we cyangwa gutyo murabizi aba bantu bitwa abastari abafite n'ukuntu abafite wenda ba manager n'abandi bantu umwana arambwira ati mama ntawe uhari ndamubwira nako yaramwe ngo ntawe uhari nyine nka manager ndamubwira nta kibazo ahazazira wowe uzamubwire ko mushaka kandi nshaka kumuha akazi yavuye safari araza turabonana mubwira ibyo namushakiraga ariko hanini ibyo namushakiraga ikiruta ibindi byose nuko namushakaga kuri uyu munsi kugira ngo mushyikirize iki gikombe nkuko yago yabivuze ntacyo twabaha ariko twe tuzirikana abo muri bo tuzirikana ibyo mwakoze kandi tuzi neza ko Imana ibizi kandi bizabaherekeza wenda nawe sinamuniganije ijambo namureka kagira ijambo rito avuga kugira ngo dukomeze nibindi namurakoze cyane ngendaza kuvuga bike simvuga byinshi kuko ngira emosiyo cyane haji nago njya kureya yago nago ari umuntu n'umuntu utangaje nkuko bivuze yanshatse mu minsi yashize nitwabasha kuvuga naho mviri safari ninjye wamushatse n'umwana yambwiye ko nshaka ariko icyo yanshakiraga mu minsi iri imbere nanjye nzahamagara hari itangazamakuru nkivuge kuko ni ikintu gihambaye yankoreye umuntu utibuka kukubaza ngo mbona ukora uri strong ariko ukeneye iki cyatuma utera imbere kurushaho ni iyihe support ukeneye kugira ngo utere imbere kurushaho ibyo ngibyo ni ibintu bikorwa n'abantu bake umuntu akubaza ngo iri tafari washyizeho ngewe nshyireho irihe kugira ngo urusheho gutera imbere arambwira ati genda wicare hasi ukore umushinga wumve icyo twakora twafatanya ariko ukarushaho kwagura izina ryawe kuko kuva igihe nakumviye kugeza uyu munsi ntabwo izina ryawe riranshimisha nk'uko byakagombye kuba biri
dufite abanyarwanda miliyoni nyinshi cyane babona ibyo dukora abo byo dukora aba ari mu Rwanda bari no hanze ariko umuntu umwe utinka kuvuga ngo bundi byo ukora reka ngushimire kuko ari byo wakoze abatangaje cyane atari mu muryango wawe inshuti n'abavandimwe nakugira bati courage abaguhaye message hari n'abapfobya ibyo ukora imyaka ikabakaba 20 maze kuri uyu muri uyu mwuga kandi ku kitangaza makuru kimwe ateri ntambwe nkajya gukora igitangaza makuru cyanjye suko nari wenda nari impaze amafaranga nari mfite amafaranga mu byukuri ntambwe ganago yari menshi nta nubwo yari make kwa abatayafite ariko niyumvishemo ko ngomba kwikorera ko ngomba kugira icyo nkora nahereye ahantu nakoraga saa 9 z'ijoro saa 10 saa 11 saa 8 z'ijoro hose nkaba nkenewe ibyose nibyo nabyaje umusaruro iyo mbonye rero team ingana gutya yicaye hano ifite ibyo ikora wa mungane wa haji mu kiganiro kazi ni kazi muramirita kabisa mu kiganiro kazi ni kazi ajingo yange yaravugaga ngo nta kazi kumunyagara kabaho nuko nta munyagara bifaranga niyo jingo narakoze kugira ngo umuntu utekereza ko hari akazi kabi kabaho abashe gutekereza ko nta nifaranga ritori baho ushobora kuba ufite miliyoni mu mufuka waca kwikira kijana kugura mukagitora ndabeshya nibyo cyane nta mafaranga mato abaho bityo rero guhura n'umuntu nka haji njye agaciro gakomeye kandi nayo ndamusezeranya ko ntazabikigwari uyu munsi ibyo yabonye nkora namwe mugiye gutangazwa n'ibizava mu musaruro we ndetse n'iki gikombe gihishe byinshi gusa icyo tukomeza kuvuga nk'abantu imana nyine nitanga umugisha twe nk'abantu tumusabira ko imana yakomeza kwagura ibyo akora mwebwe mwese mufite imiryango muhagarariye muri responsable imiryango yanyu risk mubona iranyura mu bikorwa haja akora uvuga ngo kuba byonyine afite ibyo akora bigaburira imiryango ingana gutya nabandi batari muri pakamu nabandi gatekereza no kwitangaza makuru imana ikomeze mwaguri muri byose ha kina kindi twareza murakoze cyane parakalave tezakalave murakoze cyane turagushimira mushobora gutekereza ko ibi ngibi mbikora kubera fite n'undi hano karundi mugabo nawe uyu mugabo tugiye guha iyi award ntago nzi ni ntabwo ari hano bambwiye ko yagiye hanze ariko muri uko kujya hanze kwe ndamuzirikana nahoze mvuga ariko kugeza ubu ngubu abantu bashinzwe protocole ni mutabona mudaheranwa turaza kuza kubipfa buriya ntago nigeze nishima kuva ntari namubona sinzi niba mutabibona ndavuga navuga nkabona bamwe murebye hariya nturi umushoferi niba umutwaye atabasha kumugeza hano mufate imodoka zose ziri hano zitwa izapakamu mudaheranwa mubone hano kuko mfite impamvu ikomeye uyu mugabo witwa Gerard uzwi ku izina niwe watumye menya mudaheranwa uwo mudaheranwa ndimo kuvuga mu kanya muramubona iyo abandi bantu bamureba bamufata nk'umugabo ni ukuvuga ashobora kuza ukabona ko ari munsi y'aya meza uburebure bwe ntago ahagaze uburebure bwe ntago bwasumba aya meza ariko ibitekerezo bye njye ubabwiye ibitekerezo bye biransumba uyu munsi ntabwo ari hano je regrette kuba ndi kuvuga aya magambo mudaheranwa atari hano ndagira ngo mbabwire ko ibintu bijya binanira mwese hano uko mwicaye aha ni bake njya mpamagara ngo mungire inama ndabeshya abenshi muri mwe tubizi ariko ku biro bye bike kundeshyo ye ngufi cyane araza kangira inama zikangirira akamaro ku rwego wenda mumenere nibanga hari igihe abona ibintu byanze akanyandikira message angira inama rimwe na rimwe ntago byanze kubera ikibazo wenda ekonomika amafaranga no ntago byanze kubera ko iki ahubwo byanze urabona nk'uyu munsi niba mbabwira ngo arihe mukamubura murumva ko byanze abantu 30 reka noneho mberurire mudaheranwa ari mu bantu bagomba gufata igihembo hano ari mu bantu bagomba gutwara imwe muri izi moto ne kubi kandi ntabwo aratwara iyi moto
kubera ko mutempa nababwiye dufite software dukoresha ikaduha manota ikagaragaza buri muntu wese ibyo yagiye akora ari ku manota arenze 80%. Uyu munsi njyewe nawe turi abasore barebare dufite imbaraga fungure software yababereka manota mufite harimo n'abari muri mwebwe bafite amanota 15%. Kandi buri kwezi ubona umushahara n'iki ibintu byose ukeneye urabibona ufite amanota ngahe 15 mudaheranwa afite ngahe 80 kugenda hejuru rero iki kintu byatumye nshimira uyu mugabo witwa Bact wamunzaniye niba hari uwo yohereje gutwara awadiye cyangwa abanyamakuru bagenzi be murayitwara Yago yansabye konza no kuza kuvuga icyo ikiri muri envelope nta n'impamvu yo kutakivuga kuko yego rwose uyu mutwarire na ka envelope ke ngaka nukuvuga ngo Bact niwe muntu watumye menya mudaherano nta nubwo kandi buriya uyu munsi hano tuberetse abangaba ariko dufite n'abandi bantu njye nabwiye Yago umunsi wa mbere yaje kundeba narambwiye ni nta zina ryanjye nsaka muki ruryanye kuko nta n'ikindi bifasha ariko hari ikintu kimwe iyo mugaragaje iyi mpano natwe tukayifasha tukabona yarateye imbere njye muri njyewe biramfasha ndagira ngo mbabwire ko mwabantu mwe mwicaye hano uyu paka yamaze kuba ikintu mpuzamahanga tuzana mudaheranwa paka mu yari ikintu lokale twakoreraga mu Rwanda mu turere ngira ngo dutane dukorera mu mbese tugize mu turere 12 uyu munsi turi gutanga award hano muri Gasabo ariko dufite n'utundi turere tuzabikoramo kugisha dukomora kuri uwo muntu umwe kuri njye nuko myumva ariko ni nako mbyemera birashoboka ko urufunguzo rw'umugisha dufite waba rukomoka kuri uwo muntu umwe weho wanagize ute wanasuzuguye kubera izo mpamvu rero uyu musore Bact nawe turamushimira kandi twaramushimiye kuri iki gikorwa yakoze gikomeye cyo gutuma tumenya mudaheranwa uyu munsi mudaheranwa akaba ari umugabo w'indashyikirwa duha agaciro ndababaye cyane kuba ndi kuvuga ibi ngibi atari hano iyo nza kumenya ko atari bubanze kugera aha uyu munsi nari buwimure kubera agaciro muha uyu munsi umuntu yaba yayobye yaba ntago mbizi ariko byanga bikunda ndifuza ko tuza kuza kuva hangaha mudaheranwa tumuhaye igihembo cye ndagira ngo rero mbashimire cyane ku bw'uyu munsi ntabwo nzi inama murangira niba tubanza tukajya guha Samuel moto ye kuko yo ini ntago twasanze itabasha kwinjira hano mu buryo bworoshye moto rwose mpamya ko Samuel uzajya utwaraho umutwaro uruta wa wundi watwaraga ku ngorofani nk'inshuro eshatu kandi ndahamya ko bizakugirira akamaro rero ntekereza ko mu rwego rwo gucunguza uburyo umwete ahari uwabanza tugakora igikorwa cyo guhereza Samuel moto ye abafite kontake bari kontake zayo batware n'iyi pull-up na buri kimwe noneho turebe ko twanze tugahereza Samuel moto ye ndatekereza ko mwese mukeneye kuba muhari ntago nzi turanyura he tukayimuhereza ku mugaragaro reka mbanze nsabe bazane n'ibyangombwa by'izo moto sadaka tari buri moto ndayishaka iriho ibyangombwa byayo iriho kasike za nyirayo iriho buri kimwe kugira ngo kuyihereza n'ibiza gushoboka yayiraze kibe kimugiriye akamaro ndumva rero mu rwego mu gihe tugitegereje kubona
mudaheranwa twabanza tugahereza Samuel moto tugakomeza ibindi murakoze inshuro nyinshi hari igihe ndeba makuru hirya no hino ariko mu buzima bwanjye nifuza kwifatanya n'umuntu ufite ibibazo kuri Samuel nahuye navuga ko wenda simbizi niba ari amahirwe yagize ariko igihe yamanukaga hariye nari muturutse inyuma njye ntwaye imodoka watwaye ingorofani noneho mbona kwa ngendeye nabi ndetse ntanabeshye muri njye numvishe ariko donc ntaryohewe ya numvishe ntamerewe neza noneho nyuma kurikirana inkuru ye ndayireba numva ndamukunze ndavuga nti bazagende bamunzanire ndetse nkibivuga nta nubwo nabivuze nge naragiye nguriye moto tuyigura nka pakamu ariko no mu busanzwe pakamu mu byo dukora tugiramo n'ibikorwa by'ubugira neza muri ibyo bikorwa tukanakora ku buryo umuntu dufashije mu kanya turabereka abandi hariya umuntu dufashije ava hari akagera ahagera uyu munsi twe turareba uyu mugabo kuri moto ariko njye nkuko ndeba ubu njye ntago ndi kumureba muri moto ndamureba mu ikamyo kandi yitwiye kuko iyi moto ubwayo ayihereyeho ndabibutse ko yahereye ku ngorofani biranashoboka ko atahereye ku ngorofani ahubwo yatangiye aterura umuzigo wa muzigo ukaza kubyara ingorofani hanyuma ingorofani uyu munsi mubyariye moto iyi moto turamwifuriza ko yava ku kuba moto ikaba ikamyo igafasha abanyarwanda hanyuma nawe akazafasha n'abandi batandukanye muri make twe nuko tubibona kandi niko tubyifuza haje yavuze ngo ibyo bikorwa bikomeza giye kongera kureba n'abandi n'ibindi bikorwa byo kubona pakamu murakoze cyane hanyuma hagenda imana kiri kuri moto ye reka tumwegere tubanze ari ibintu tutamuhaye carte jaune plaque kaskara yambaye dorije ki hirya hari ikindi zana hariye iyi ngira ngo hari ni ikoti rye rimufasha mu gihe cy'imvura ni ukuvuga ngo uyu mwanya yemerewe kujya ku kazi mu buryo bwuzuye nta mvura ntaki imoto ifite ubwishingizi kuri iyi nshuro turatekereza ko ibijyanye na hagena imana Samuel byose twakomereza ahandi ikayishimwe ye ibi ngibi turimo kuvuga mumenye ko Celestin yabikoreye azabyerekana n'abandi abana ngaba hano ndagira ngo bigire hino nabo abantu bigire yo muze sha rero uretse kuba Celestin ari umukozi wa pakamu aba nabo n'abana ba pakamu uko mubare wabavuye ku ishuri twe ntago twakiriye Celestin nka Celestin twakiriye n'abana be aba bose bariga bigari pakami mwanya mwigire hino ariko ndashaka kubashyira kuri moto ya papa mubanze mu gukoresha imana yamurenye ariko umubure ntaho yahisemo kumuha akazi amushyira muri kampani arakora ariko avuga ko n'umuryango abasigaye bigire hino nk'uko mubabona bose uko yababyari bane nabo bafite ubumuga nk'uko Celestin afite ariko haji yavuze ngo pakamu yahisemo kubafata ibashyira mu ishuri baba bana baba n'abambere reka ntubarebe gutya mu ishuri baba bambere aba ni abana b'abahanga cyane uyu yiga mu wa gatandatu harya yiga mu wa kabiri mu wa kabiri segonderi mugabe mu wa kabiri segonderi ntuza mu wa kabiri primaire uyu yiga mu wa mbere mu wa mbere abamusaba kubinyangamugayo yes rero bijya binanira kubivuga birashoboka ko nawe zembereka ko twatangiye turi pakamiri lokale uyu munsi
turipakam international mwari muzi ko bishoboka ko turabo turi bo kubera ko dufite aba abantu barabizi ko dushobora kuba tugira umugisha utugira abo turi bo utuma dutsinda utuma dushobora kugira handi tugera kubera abangaba rero tuzaharanira mwebwe abanyamakuru nabwiye nge ntago ubundi ibintu byanjye byinshi mba mbyifuza hano twe dufite abandi bana batandukanye kandi buri wese twamwakiriye kubera icyo abandi bamurekeye wa wundi abandi babonye ko ntacyo amaze turasaba pakamu kuzakomeza kuwa twe tumubona nk'uw'agaciro so rero uyu munsi mudaheranwa ibyo birangiriye hano iyi ni moto ye tunayemereye kuzabona akazi muri pakamu udaheranwa azajya hembwa na moto y'ihembwe moto ye pakamu ikodeshe mwebwe bakozi ngo mwabuze uko mugera ku kazi iki n'iki tuzabibaha hari ikintu rero tutababwiye kuri izi moto nkuko mwabibonye pakamu dukora dutanga serivisi y'amazi tubungabunga ibidukikije dukora isuku n'isukura ntabwo rero twe dushobora kuzana moto uretse no kuba harimo ikintu kiri ekonomi ariko ntabwo twazana moto yangiza ibidukikije iyi moto mureba itwarwa n'amashanyarazi bivuga ngo nta nubwo twangiza iki ibidukikije ariko nanone nta nubwo izamutwara andi mafaranga yo kujya kugura esansi hano hari agasharijeri kayo azajya yicomeka cyangwa akayikoreshereza ikuzura umuriro ubundi ikajya mu muhanda ngo ku mugoroba azajya yicyura narangiza ajye mu muhanda ntabwo rero nk'uko nababwiye ntabwo twahembye Celeste kubera wenda ko tumufitiye impuhwe ndagira ngo abantu bigire inyuma gatoya ntabwo twe twahembye Celeste kubera impuhwe tumufitiye abantu mwese mwigire inyuma abantu bari hariya abakozi ba pakamu bari hariya mwigire hano gutya ntabwo twahembye Celeste banza n'indi seritifika ntabwo twahembye Celeste kubera ko tumufitiye impuhwe ahubwo twamuhembye kubera ko yabikoreye kubera iyo mpamvu muri aba bakozi harimo n'undi muntu tugiye guhemba nawe wabikoreye nabasobanuriye ko tudafata aba bantu dushingiye ku marangamutima nabwiye ko dufite software ishobora kutwereka performance ya buri muntu undi muntu rero nawe wadutunguye ni umubyeyi uri hano uturusha imyaka abantu bose bari hano ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko ari we twasanze uturusha twese gukora ndagira ngo nsabe umubyeyi witwa Mukandeze Marisiana yigire hino nawe tumushyikirize iyi moto umuha amashyi mbese we yari asanzwe akora aka kazi ariko anagenda n'urugendo runini akorera ahantu bita induwa ni n'ahatuye akamanuka zandu bakaza hano hasi hose ariko nk'aho bidahagije buri umwe dufite icyo tumuziho uyu mubyeyi twatangiye gukorana muri 2011 kuko pakamu ni ikigo kimaze igihe kinini gikora twatangiye gukorana muri 2011 abaroroveri murimo hano ni bande abaroroveri muzamure ubika agatabo ka kampani agafata amafaranga akagenda akayaverisa we nkawe agasonza kuko ndabizi mwese murabizi y'umushahara utari wagira ute waboneka agasonza ya mafaranga yafite ntakureho n'ifaranga rimwe ngo yirire niyo yaba akeneye kumva ko hari icyo yakora yaguhamagara akakubwira ati ko bitameze neza kandi mfite amafaranga ya kampani bigende bite
nawe rero nyuma y'ubugenzuzi bwakozwe twasanze afite amanota ageze kuri 76. Numvise ko mudaherangwa afite angahe 85. Uyu mubyeyi yabashije kwigirira amanota ye 76 mu kazi ke. Tukaba rero tumushimiye kuri uyu munsi, nawe afite iyi moto yafata umwanzuro wo kujya yigenda imujyana ku kazi, yafata umwanzuro wo kuyishyira muri sosiyete ikayimukodeshereza ikajya imuha amafaranga akiyongera ku mushahara we bikamufasha. Pakamu ubundi dukunda kuvuga ko pakamu ari umuryango, ntimubyibuka? Bivuze iki rero? Ntabwo pakamu ari ikigo cya haji gusa, ntabwo ari amafaranga ya haji, ni amafaranga yacu. Niyo mpamvu igirira akamaro abari hanze, ikagirira akamaro abayibamo, natwe twese ikatugirira iki akamaro. Uyu mwanya ushobora kuba utagize amahirwe yo gutsindira iyi moto, ariko ikazagufasha mu kazi kawe ka minsi yose. Bityo rero burije twakaba ma uyu nguyu akaba ariwe muyobozi wa Pakam hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, akaba ari Haj Asman, niwe wakomeje kutugezaho imihembere ndetse n'ijambo ku bijyanye n'abakozi ba Pakam. Akaba ari nawe kandi wagize uruhare mu kubona video ndetse n'ibigano bitandukanye twakoreye na Hagena Imana Samuel, akavuga ati reka mfate iya mbere ubundi ndebe ko hari icyo nakora ku buzima bw'uyu mugabo nk'uko asanzwe abigenza. Reka tumwakire kuri Yago TV Show. Turakwakiriye Haji. Murakoze cyane. Mumeze mute? Turashima Imana. Mu biganiro dukoze mu kanya na haraho navuze nti tukwifurize nziza, nizere ko ubu ngubu urimo kwitegura ku. Murakoze cyane. Yego. Hanyuma kano kanya na kanya kameze gute kuri wowe? Na kanya urimo gufata gute? Umaze guhemba abakozi bitwaye neza, umaze ndetse no gushyikiriza moto nziza cyane Hagena Imana Samuel, umwe mu bagabo bagaragaye kuri social media, unahishura ko uriya munsi afatwa karaka video uri mu bantu yagendeye nabi kiriya gihe, ariko nyumuza kubona ka video kuravuga uti uno mugabo reka ngira icyo mufasha. Uyu mwanya ni umwanya umeze gute kuri wowe? Bimusa nkaho bivuze. Uyu mwanya kuri njye ni umwanya ukomeye. Icya mbere nditegura gutangira igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan. Kuba afite ibyo bazi mu idini ni umwanya wo kwiyegereza Imana no kwiyeza mu buryo butandukanye. Muri ibyo bihe biba byiza gutanga amaturo. Mu myemerere yacu tuvuga ko ari byiza ko amaturo aturuka mu bishoboye ajya mu batishoboye. Icya mbere iki ni igikorwa kimwe turangije, ndashimira Imana nayisaba kukitwakirira. Icya kabiri iyi sosiyete Pakam ni ikigo nk'uko mwabibonye gikora ibijyanye n'amazi, ibijyanye n'isuku n'isukura, kubungabunga ibidukikije. Ni ikigo gifite uburambe bugeze mu myaka hafi 20. Yego. Hari benshi twatangiranye uyu munsi batagikora. Kandi ntago ari uko barabaswa, ntago ari uko, ahubwo ni imbabazi z'Imana. Uyu mwanya rero kuri njye ni umwanya mwiza wo gushimira Imana. Ndashimira Imana ku by'inshoboje, ndayishimira ku by'inshoboza, ndanayisaba ko mu bihe nsigaje kubaho yampa kuyigandukira. Hari aho wari urimo kuvuga mudaheranwa Celeste, ikintu igambo na kiragufashe, ni iki wari wibutse? Buri umuntu yibuka byinshi, kuko uriya njye mu gihe namuzanaga numvaga ko nje kumufasha, numvaga ko nje gutanga imfashanyo. Ariko uyu munsi mudaheranwa Celeste ntakiri uwo njye mbona nk'uwo nazanye nje guha imfashanyo, ahubwo afite icyo amariye ya sosiyete. Natekerezaga ariko ubundi njye mfite ikintu kimwe nkunda kwibaza kivuga ngo kubera icyo ari njye.
ubundi kuki ari njyureshya utya mudaheranwa akareshya kureshya kuki namutekerezaga nk'umuntu udashoboye uyu munsi akaba ari ushoboye yero ntekereje ibyo bintu nkabyinjiramo ubwenge bwanjye ntago bupfa kubyumva ahubwo nyine rimwe na rimwe emosiyo zishobora kugufata ukabona bimwe cyangwa ibindi hari ijambo rikomeye wavuze uravuga uti ntabwo ibi bihembo mudaheranwa yegukanye ari uko twamugiriye muhwe yarabikoreye mu gihe harimo abari muri kampani wanatunze urutoki uravuga uti nubwo ibyo byose byabaye ntibibuza ko hano harimo impuza ndengo yerekana ko harimo umuntu ufite amanota 15 mu gihe mudaheranwa afite amanota 80 kuzamura ibyo bisobanuye iki kuri ba bantu bafite ubwo bushobozi bw'amaboko ubushobozi bw'amaguru ubushobozi bwo gutekereza ariko ugasanga nabanebwe mu kazi ubundi akazi abantu benshi batekereza akazi nko kuvunika mu kugasaba ariko iyo bamaze kugera mu kazi baba bumva ko bihagije ariko mudaheranwa biri no muri bya bindi bya nteye ikiniga ntabwo yaje mu kazi mu kugasaba gusa ahubwo uhora ubona ahora haranira ni iki cyatuma akazi ke kagenda neza ubwo rero kuri njye biriya bari amasomo no ku bandi bantu no kuri twebwe ubwacu ushobora kunyura ku muntu ukabona ko ntacyo ashoboye ariko nyamara burya abagishoboye ibi bintu kubisobanura ntabwo ari ikintu wasobanura mu kanya gato nkaka hanyuma rero Samuel we mwamutekerejeho muti hagena Imana Samuel Samuel icya mbere nk'uko nabivuze namutekerejeho kuki ibi byabaye nanjye nanahuye nawe icya kabiri ni na cya kindi nakubwiye umuntu akwiriye kuba ahora yibaza kubera icyo ari njye jinya uko ngendeye nabi ariko ndibaza nyuma iyaza kuba ari njye utwaye iriya ngorofani ifite biriya biro ntaza gukendera gukandagira hasi ngo nduhuke mu gihe njye ntwaye imodoka mfite n'ubushobozi bwo kugenda nkahagararaho nshaka nkagabanya kubera icyo ari njye utwaye imodoka kubera iki Samuel ari utwaye ingorofani ntabwo ari amahitamo yanjye ahubwo ni imbabazi z'Imana kubera izo mpamvu rero byatumye mpita ntekereza ko hagenda Imana Samuel nkiriye kugira icyo nkora kugira ngo ave aho yari ari agire ahandi agera reka tugushimire cyane kandi tukubwire tugusabire umugisha kubera ko nk'uko wabikomeje kubivuga ntabwo ari aba bonyine ufashije ntabwo nawe wonyine uzafasha nk'uko usanzwe ubigira reka tuvuge ngo Imana iguhe umugisha kandi Imana igutize amaboko Imana igufashe mu byo ukora byose hanyuma Pakam nayo tuyisabiye umugisha kubera ko Pakam birashoboka ko yazamo abandi bantu bakazambya akazi bakazambya ibintu ariko tugusabiye abakozi b'umugisha kugira ngo uzabagireho umugisha nabo bakugireho umugisha indi message wagenera abayisilamu muri rusange ndetse n'abanyarwanda ubundi dusoze abayisilamu muri rusange ndabifuriza kuzagira igisibo cyiza buriya Ramazani ni ukwezi ko kubabarirwa ibyaha ndabasabira ku Mana ko twese yatubabarira ndetse igaha umugisha igihugu cyacu muri uku kwezi k'umugisha ariko namwe nka Yago TV show ndagira ngo nanjye mfate uyu mwanya nsabe Imana ko yaborohereza mu kazi kanyu ka minsi yose nsaba Imana ko yakagura ibikorwa by'amaboko yanyu ntibibe kuba mushobora kugira icyo mubona gusa mu kazi kanyu hari uwayigira icyo abona ariko akumva yakigumana wenyine rero kuriya mukora mukagira uko mufasha mu bushobozi bwanyu njye mbiha agaciro nsaba Imana ko yakagura ibikorwa byanyu ibi bikorwa bito ahubwo bikaba ibikorwa binini bifitiye isakamaro murakoze cyane murakoze